numukurikiraho wenda icyubahiro kwamamara byose nibishira cyangwa se bikagabanyuka ibyo urugo ntiruzaba rukibaye ibintu ndababwiye ko iterambere ryose ari ubuzima buri lixe ntabwo ubuzima bwiza ari ubuhenze gusa abakobwa beza barabashuka abantu benshi mubona harababayeho neza bishimye ariko abenshi bakenyereye ku mahwa kandi bafite amafaranga mushaka harabarara barira ntibisobanuye ko bakeneye batarira ariko ndashaka kukubwira ko nta heza hisi aho kujya gukurikira amafaranga aho kujya gukurikira ibya mirenge washaka umuntu mwumva ibintu kimwe ugashaka umuntu kubaha nibyo navuga ngo urukundo ruhagije gusa ngo nari abantu batigo hegana nubwo bikiri ku bagore gusa abana b'abahungu barasheze ntibagishaka abakobwa ntibagishaka gutereta ngo barashaka abagore bafite amafaranga ugashaka urugo rero kubyara rumeze nka nyoko utazishimira na gakeya umuntu utigeze ukunda umuntu utigeze wiyumvamo na gatoya juste kuko aguha amafaranga ayaguhaye ukayajyana mu bandi bakobwa ejo bagufata bakuvanga abantu batemanye tayari ikibazo kikaba kiravutse niyo mukagira ngo n'ibindi bindi aho nta bindi n'ubusambo no gushaka ubuzima buhenze no gushaka ubuzima buri luxe kumva yuko isi iri kudusiga Hi guys, hello, hope you're doing well, hope you're doing great. I love you so much. My name is Juliet Mutamba. Nitwa Mutamba Juliet. Ndabakunda cyane. Mwariye, umeze neza. Hey, mbaraye numva ndi kwirya sinzi ahantu biri guturuka. Gusa umwibyo wanjye ntugire icyo batwara. Guys rero, ikaze murabizi ko kuri TBT Rwanda ni show after show icyo usabwa gusa wowe ni ugukanda subscribe ugakanda kwiyonzagera ugakanda notification all ukande kuri all kugira ngo buri kiganiro dusohoye cyo kikugeraho utarinze kujya gushakisha sorry narwaye ndarembye ndi kukamena ntitangira itama So guys, hari akavideo nabonye wenda reka nze namwe nkabereke. Ndagira ngo tukavugeho. What's your best piece of dating advice? After the age of 25, stop dating for love. Okay? So what are we getting for? Money. What's your best piece? Aye, ni numugore, numugore, so numugore numukobwa. Okay, ni igitsina gore barimo baramubaza ibibazo agasoma ngo ni baramubaza ngo ni iyihe nama ya dating yo kuba yo gutetana yagira umuntu arangije aravuga ngo nyuma y'imyaka ngo ufite imyaka 25 kuzamura ngo ntugateretane kubera urukundo baramubaza bati se none tuzatetana kubera urukundo tuzatetana kubera iki money amafaranga ntekereza ko urubyiruko rwinshi abakobwa benshi muri iki gihe umubajije icyo gisubizo nawe aricyo yabuha ariko ndashaka kubabwira ngo kubera ko mutagiteretana ko mutagikunda abasore cyangwa se mutagijya mu rukundo kubera urukundo ahubwo mama mukurikira amafaranga gusa niyo mpamvu uyu munsi wa none ni imwe mu mpamvu uyu munsi wa none dufite abagore babwirwa ya depression dufite ingo zanze kubakika dufite stress mu ngo wumva ngo urugo rwarunaka rwananiranye ngo rwarunaka ukibaza impamvu kumbi mu guteretana ntabwo yadetinze ntabwo yateretanye n'umusore cyangwa se muri fiancée ntabwo yashatse umufiancé kubera ko amukunze ahubwo yaramukurikiyeho iki amafaranga kuko nizo nama turi kubona online nizo aba motivation speakers nibyo bari kuvuga online aba bagore ngo b'ibyitegererezo ngo babigezeho nibyo bavuga ndashaka kubabwira ngo ibi ni uburozi ku ngo z'ejo hazaza ni uburozi ku bakobwa bacu kuri mariage zacu n'ubu ngubu singomba kugerageza ejo hazaza uyu munsi wa none ibajije umwana w'umukobwa amubaza ati se
bukaganira bisanzwe haro natwaganire namaze se shaho ragushaka gushaka kwari giye bona batabishaka giye wiranuba igitekerezo cy'umuntu uraho kugira ngo ushake ujye gutesha umutwe umwana w'abandi ujye kubyara abantu tazarira ujye kwangara ujye kwangaza abantu warireka tuye tubwizanye ukuri aho kugira ngo ushake ujye kwica ubuzima bw'undi muntu mu gihe uvu tari tayari wabireka jewe ndabyibaha cyane iyo umuntu ambwiye ati jewe ntago icyo gitekerezo nduva ntarakigira ndavuga nti good aho kugira ngo uhubuke cyangwa se ugende kubera ko hari pressure ikuri inyuma cyangwa se kubera ko abandi bose babashaka cyangwa se kuko ariko wumva bivugwa wabireka ukabanza ugatuza ukazabona ngo urwo wumva uri tayari kuko kujya ugende ujye kwangiza umuhungu w'abandi cyangwa se umukobwa w'abandi ujye kwangiza umwana w'abandi bireke uzabikora wumva none ufite gahunda ufite sense responsibility ufite you know umva none ho nyine uri committed kubaka urugo nako rero uyu munsi uwo mwana turaganira arambwira ati kambwire mpa rwose pe abasore baraza ariko hakuntu nta kintu bafite nta kintu bariho Hallo bantu twareba tuganira bakambira niba ni brand niba ni ndakanga ariko jungo kuba yivugisha gutyo n'ubu ngubu wowe ngo uyuza kubukira umukobwa ngo umutipe w'umunyonzi akagutereta ah ndabugari ko umunyonzi nese umunyonzi wenda sinari kumwemera dareka tubyemere ariko waba abagutereta bose n'abanyonzi muri kino gihe dufite abana b'abakobwa badashaka kurongorwa n'abantu babaye ubuzima buri normal barashaka abasore ngo bubatse ama etage ngo bafite amamodoka ngo ya danje ngo baje bacuvoringa every week ibyo bintu mibona muri filime ntago bibaho mu buzima busanzwe niba mu basore ijana bari tayari kubaka urugo ushaka gusanga harimo umwe nibura wujuje ibyo bintu kandi oya mu ijana ntago bishoboka mu basore igihumbi njyewe nkurikije ekonomi y'igihugu cyacu urambwira ngo umwana w'umukobwa ngo urashaka gushaka umutipe ngo utwara ngo Range Rover ngo umutipe uzaza kuguteta ngo umutipe uzawo ngoma guspoilinga kaguha ngo imodoka yawe ngo mwarakaranye ngo mukajya kwiyungira Maldives na n'abasore bangwe bafite amafaranga muri Kigali wabimo barabashuka abantu bantu ngo niba ngo na motivation speaker bara speaking ibiki iyi ni mico okay nibishaka bari byo iyi ni mico yabo bafite ibyo bari kuvuga bafite ibyo bari sinzi ibyo ibyo bashingira bavuga ariko mujye mureka kwigana abantu hano ntabwo turi muri Amerika mukanguke urasanga abakobwa imyaka 37-40 atari uko wenda ari ikindi kibazo yagize ngo atarabona umugabo ufite amafaranga ngo ntabwo ajya kuririra mu rugo nindababwiye ko ubukene ari bwo buriza gusa ariko nindababwiye ko ubukene buriza gusa ndashaka kubabwira as a wife nigitagaza umugore mutoya rwose ejo muri mu kwa 7 kuri 2 imyaka izihirika mwaka experience kandi gatoya cyane mu byo maze kubona yuko amafaranga buranura bivuga ati ntuzakundane n'umuhungu kubera urukundo gusa ndasobanura ingingo yanjye urukundo gusa rudafite ikindi kintu nanone hari gihe huzamo ubuhumyi no gubagurika ariko urukundo mu rugo ni nka fondation muri kino gihe hari inyigisho nyinshi zivuga ngo nta gushobora ngo urukundo ngo ntago rwakubakira urugo ngo mu rugo si ngombwa urukundo no urukundo nicyo kintu cya mbere cyabahuje kuko we n'uwo mutipe cyabaye n'uwo mukobwa hari indi byusanwe mufitanye yitaza kumwimva mu si musaza wawe si wonke wawe ikindi kintu cyabahuza mu byukuri cyatuma mubana mukarambana n'ikihe icya mbere ni urukundo ibi n'abantu basigaye bavuga bagenda bavuga ngo nta rukundo rukibaho ngo ntaki mwarangiritse mwishaka no kuza kwangiza abandi bantu ura demo umuntu yumva ibintu mu mutwe agenda byipakiramo bigira ngo bikaba lifestyle bikaba ubuzima bwe
rero kuri experience yanjye ntoya mfite ndashaka kubabwira yuko ubu ku amafaranga ariyo mpamvu nangiye gusasira iriya ngingo yanjye amafaranga ni kimwe mu bikoresho bikomeye cyane byiba ku rugo ariko ntago ariyo nkingi ntago ari fondasiyo y'urugo muri ibesha kuzana urukundo gusa nanone kuva mu muntu ngo wamukuzana mwumvishemo ibyo bintu ushaka gutuma mutabana ariko urukundo iyo umukunda iyo ni fondasiyo iyo ukunze umuntu ni ntangiriro yo kureba ibindi by'ingenzi ushaka gutuma wubaka niho uko ntago waba muri fondasiyo gusa tuvuge wubatse ugiye kubaka inzu none se wakubaka inzu waza muri fondasiyo amabuye amaze kugera nkanga ukavuga ngo inzu ndayirangije hoya birasaba kubaka birasaba amabuye birasaba imicanga birasaba sima birasaba amabati birasaba inzugi birasaba ABCD hari ibindi bintu bitari fondasiyo ntago ushobora kugeza inzu ahangaha ngo fondasiyo yubake ngo uyibemo ariko nanone nibyo nari maze kubabwira by'inzugi n'ibiki inzu iyo yubatse kuri ahantu hatari fondasiyo ifashe urufatiro rukomeye isenyuka vuba umuyaga uraza inziga senyuka imvura yagwa bati hari imvura nyinshi imvura ikayisenya bivuze iki rero urukundo ntago ari rwo rwonyine rwubaka urugo ariko urukundo niryo shingiro ry'urugo ni ukuvuga ngo urugo rushobora kubaho ushobora kubaka inzu nta fondasiyo wakoze ariko nanone iyo nzu ibihagaze mu manegeka ikije cyose cyayisenya urugero niba ubanye n'umuntu umukurikiye amafaranga nta rukundo ugeze umugira ya mafaranga nagabanyuka cyangwa se agashira urwo rugo ruzarangira ibyo ngibyo ndabibasezeranyije n'umukurikiraho wenda icyubahiro kwamamara byose nibishira cyangwa se bikagabanyuka ibyo urugo ntiruzaba rukibayeho ni wa muyaga ni ya nkubiri ni ya mvura izo zigasenya urugo izigasenya inzu kuko iyo nzu ntago iri ntago yubatse ku rutare ntago yubatse kuri fondasiyo ifatika rero ibyo uyu muntu yavugaga izi aba bagore b'ibyamamare ngo bajya kuri mikrofone bakavuga ngo bagahugura abandi bakobwa biri fofe attention ku bantu kurikira ngo ni bande bavuga iki this is nonsense this is nonsense ibi bintu birakabije kuko umuntu wese sigaza hano akavuga ibyumviro byo which is good ariko nanone abantu bafata ama depression bafite bagafata ama bad experience bagize mu buzima bwabo buri personal bakaza bakayabwira abana bari innocent abakobwa bakiri batoya batari bajya mu ngo bakaza bakabamenamo ibyo bibazo byabo barangiza bakabangiza bakabaroga niyo mpamvu dusige tuva bavuga ngo nta bagore bakibaho nta ngo nziza zikibaho nta bagabo bagihari kubera iki abantu baraza hazana ibibazo byanjye nahwera byo mu rugo nka abatipe twahuye bakampimukira abankoze nabi abambeshe abantwaye nabi ibyambeho byose gasasiro zanjye nkaza nka zibabwira namara kuzibabwira aho kujya mbabwire ngo iyo ngiyo ni jani yanjye nkamutamba iyo ni experience yanjye nkamutamba ariko ntago bireba ntago bivuze ngo ibyambayeho nayo byakubaho niba bangaba dusige tubona ku ma YouTube baba divorce basa nkaho barimo baramamaza divorce gutandukana bibaho n'ibyago mu bindi ariko si ikintu washishikariza umuntu ni nkuko bavuga ngo njyewe naratsitaye ariko aho naguye nawe uzahagwe dukeneye abantu baza bavuga ibyiza by'ingo dukeneye abantu baza bavuga ko marriage ishoboka kandi marriage iri real kubana n'umuntu w'umukene w'umutindi wowe nawe mwese mutinda hayi sinabigushishikariza ni ukuri pe sinabigushishikariza uzi impamvu muricana hagati yanyu ushobora kuti ntabwo mvuga kwicana byo kwicana nyakwicana ariko urwo rugo rurasufura urugo rubayeho rugatanya kuri fondasiyo azero nta kintu na kimwe nta kazi ntajya izibasha gusavayivinga nibo abantu baba bafite urukundo ruri very strong rwa rukundo rwimbitse cyane
ariko ntago bivuze ngo kujya gushaka umugabo no gushaka ni ngombwa umuntu w'umubillionaire erega reka mbabwire izo dreams zanyuma mufite ntago zizangirira mu bagabo bakobwa bene data ntago indoto zabo zose warose kuva ari umwana umugabo umwe ari buzazirangiza aba bagize bakazi barangiriza imana ishimwe ariko nibangahe nibangahe inshuti yanjye nibangahe kuki abana bakobwa kuki dufite platform kuki igihugu cyacu cyaduhaye uburyo bwo kuba umuntu umukobwa agira ijambo akavuga agakora kuki tutabikoresha tugahora twumva yuko ibibazo byacu bigomba kurangirira mu bagabo ushaka umusore gute ufite iki umeze gute ngo ufite amafaranga wese ufite angahe uri nk'ikirondwe kigiye kunywa kigiye kwinyunyuza amaraso wowe ufite iki ufite iki ngo mereho ko ni ngo na bibiliya ko ariko ivuga igihe cyose wumva yuko wicaye uvuga ngo njyewe urukundo singombwa ko nzakunda umuntu apfa kuba afite cash njye tuzabana ntabyumvira wiyumvishemo n'umukunze ese uwo muntu ufite cash ejo nikirwara usko ari abantu njyewe nzi baba bakunda kane gukoresha ijambo gukundana bababeshanya umuntu amubona nk'umukobwa afite nk'isesemi ku buryo umutipe yamukisinga agashaka nk'ukuruka ngaye bazi uwo muntu ubona ukenda kuruka ukamwihambira ngo ni amafaranga umunsi mwabanye akarwara noneho akajya azana nk'ibikonda cyangwa akaruka sha noneho pe ngaho mbara umwiza ukuri uwo muntu wamurwaza umuntu udashobora gukisinga ari muzima afite kashizi ibintu ninde wabwiye ko iterambere ryose ari ubuzima buri luxe ntabwo ubuzima bwiza ari ubuhenze gusa abakobwa beza barabashuka abantu benshi mubona hari ababayeho neza bishimye ariko abenshi bakenyereye ku mahwa kandi bafite amafaranga mushaka hari abarara barira ntibisobanuye ko bakeneye batarira ariko ndashaka kukubwira ko nta heza hisi aho kujya gukurikira amafaranga aho kujya gukurikira ibya mirenge washaka umuntu mwumva ibintu kimwe ugashaka umuntu ukubaha nibyo navuga ngo urukundo ntiruhagije gusa hariho kukubaha sorry kubaha umuntu mwubahana umuntu mwumvikana umuntu ugutega amatwi nawe utega amatwi umuntu wumva wishimiye kuba uri kumwe nawe umuntu wumva kumarana imyaka 30 ntacyo bizagutwara imyaka 40 imyaka 50 ukuva muzasaza na 70 imana yamutse batije ubwo buzima ariko umuntu ashobora kwihangana kuri kumwe nawe isaha imwe ubwo muzabana ubuzima bwanyu bwose bishoboke wagiye kugurira gusa kujya wowe kwagira icyo umukuraho ntagiye mureka kubeshya ibi bintu bababwira babeshyaga amafaranga reka mbabwire niyo mpamvu do twubaka ibitaro byinshi duhugura abakansila benshi bahereza abatherapisti biyongere mu gihugu kuko reka mbabwire ntabwo mwajya mugendera kuri imyanzuro y'ubugoryi iri stupid yo gushaka kubaho ubuzima buhenze nabwo kujya mu provinga abantu ese reka mbaze ugende mu modoka isanzwe wabike ni ngombwa kugira ngo ushake umugabo ngo uzakugurira ngo urenjova nk'iya isimbi modo isimbi modo ni amahirwe ye ni bangahe dufite abayisimbi bangahe mu gihugu kavutiye ntashaka umugabo nanjye uzajya umpereza utazantuza agaciro muri vision city nzabyihorere arewe vision city igihugu cyose cyatura muri vision city ako twagiye tubaza tukemera ese isimbi modo we wibaza ko kuko impamvu mbivuze ni uko hari urugero nzi rw'abakobwa bibirwa bavuga gutyo ngo umugore uhiriwe nuri n'abafite ibibazo bye iyi si reka mbabwize ukuri reka mbabwire iyi si nta heza hayo nta hantu wagira ngo wumve uranyuzwe abantu munkuriki umuntu wabonye ibintu byose ku isi akavuga ati jyewe ubuzima mbayemo atabyo kuvuga ngo ndashima imana cyangwa kumva uranyuzwe mutima hoya ubwije ukuri nta kintu wifuza nta muntu n'umwe uba udafite igikwasi kimujomba udafite ikintu agendana ibyo bakubeshya ngo amafaranga niyo azatuma ubaho wishimye ni ukuri ko imana baragushuka abantu bicwa na stroke benshi
n'abafite amafaranga. Abicwa n'izi ndwara zikomeye n'abanyamafaranga. Sibyo. Gutera imbere umuntu akiteza imbere ntago byanze. Ariko murumba wo gukira vuba wo kumva yuko nta bumuntu ugomba kugira, ugomba kuzashakira n'umugabo ufite amafaranga, utitengura mukunda cyane umukunda, utiteye ko uri proud ye, utitaye ikintu na kimwe na kimwe. Ibyo bintu bizakurwaza, tuye tuzakugemurira indera. Indera. Amafaranga ntago ari buri kimwe. Amafaranga ni igikoresho cyiza rwose. Iyo ufite urugo rwiza wubatse neza, ukundanye n'umuntu wawe, mwibanira mu mahoro, ukagira Imana ukabona amafaranga rwose pe, mugira urugo rwiza rwose. Ibyo ndabyemera. Ariko nanone mudakundana, mutubahana, nta chemistry hagati yanyu, amafaranga ahubwo agira uruhare mu kubatandukanya. Kwa kwa nuyabona uzajya gushaka aho muri kumwe bakunezeza. Nawe nuko kuko ufite ibyo uri bubahe, ufite ibyo bubahonge, uri busohoke. Ntihandi uzasanga abagore basigaye bafite abapfubuzi. Unono ugasanga n'umuntu ufite umupfubuzi ni umugore, nta nubwo ari umugore mukuru imwe twamenyereye. Uya ugasanga umugore afite umugabo babana ariko afite n'akandi kana kamukosora ku ruhande. Kubera iki ikigabo babana ntabwo yigeze gikunda gikurikira amafaranga gusa. Ubwo size nizo ngo mushaka kubaka. Ariko kuki mutikunda we? Njye mbona n'ukuri ko Imana hari abantu batikunda pe. Ngo hari abantu batigo hega n'ubwo kiri kubagore gusa. Abana b'abahungu barasheze, ntibagishaka abakobwa, ntibagishaka gutereta, ngo barashaka abagore bafite amafaranga. Ugashaka urugo rero kubyara umeze nka nyoko utazishimira na gakeya, umuntu utigeze ukunda, umuntu utigeze wiyumvamo na gatoya, juste kuko aguha amafaranga ayaguhaye ukayajyana mu bandi bakobwa. Ejo bagufata bakumva ngo abantu batemanye, tayari ikibazo kikaba kiravutse. Niyo mukagira ngo n'ibindi bindi, aho nta bindi ni ubusambo, ni ugushaka ubuzima buhenze, ni ugushaka ubuzima buri luxe, kumva yuko isi iri kudusiga, ugasanga ngo niba utambaye ibyo abandi bambaye ngo isi yagusize, niba utashizeho udatwaye imodoka nziza abandi bantu batwaya ngo isi yagusize, ufite inzu nziza baraguseka, telefone yawe ngo ni Android ngo ni tekino, cyangwa se uko wita ukajya kuri internet amakuru ushaka ntuyabona kugira. Niba nta bushobozi ufite bwo kuyigura iha amahoro. Ako ubugubu njye no kureka mbuga njye mbona mutikuru. Ni gute umuntu ashobora kubaho yihangayikisha mu buzima? Kuki twihangayikisha? Ni ukubera iki? Njye bunashaka ikintu uswa abantu babana, umugabo yajya nko kumukoraho akumva ari nk'igisimba, akumva kirimo kiramuhanda. Njye nagishaka nkibona. Umuntu utajyana mu bantu ngo numve ndi proud ye. Hakuna kabisa. Ngo nuko afite amafaranga. Ayo mafaranga azazamarira. Amafaranga ntazatemberanamo n'umugabo wanjye twishimye ngo tugende tujye kurya kantu. Uravuga ati ni njye washatse. Ayo mafaranga njye yabamarira. Amafaranga nzajya njya mbabaye, nkajya nihishe, nkagera nkasokanamo izindi nsoresore. Gusa ni amafaranga bwoko ki? Hakuko icyo abantu mutikunda. Chemba na to aru kutikunda kuvuga ngo washizaho amawigi ngo ya Brazilian ngo yo 300 wambariye kugahinda kuko udashobora no gusoma umugabo wawe bashakanye agusoma kuvugiye kuruka. Ubwo ibyo nibyo nibyo mwita ubuzima, nibyo mwita guhinduranya imodoka nk'abahinduranya imyenda. Ubana niyo umugabo utakegera mujyana gusenga buri wese agafata imodoka ye cyamujya ngo nituba tubareba. Urabona abantu bagiye ahantu hamwe atari kuvuga ngo batwara abantu benshi, nta gahunda yindi bafite nyuma wenda y'amateraniro cyangwa se nyuma y'ubukwe bagiye gusenga. Buri umugore yakije imodoka ye n'umugabo yakije imodoka ye. Kubera iki? Ntibashobora kugendera mu modoka imwe. Kuko nibwo buzima ngo dufite imodoka. Nakishakiye shushu byo wanjye twari tukajya kwitegera akamoto cyangwa tukitegera akabisi tukagira twiganirira. Bitwaye iki? Cye sinzi ibintu mwita ibyishimo ibyo ari byo. Ntabwo mbabeshye. Sinzi ibintu mwita ubuzima bwiza ubwo ari bwo kabisa. Kugeza amagingo aya ngaya.
kugeza uyu munsi njye ntabwo nzi ikintu mwita amahoro ntabwo nzi ikintu mwita ibyishimo sinzi ikintu nyine mwita kubaho neza ya kambabwire amafaranga ni meza twese turayakunda pe ariko amafaranga gusa ntagashobora gutuma ubaho neza amafaranga ni igikoresho ntabwo ari ubuzima tuyakoresha kugira ngo tubeho neza tuyakoresha kugira ngo turye tumwe twambare yego pe kandi noneho kandi amafaranga ntajya abamesha nubwo ajya abamage oya ni ukuvuga ngo amafaranga ari menshi ahita ahura n'ibyo agomba gukora niyo ari make nabwo ukoresha iyo ngayo kandi ukabaho rero ugerageza ngo mbabwire cyane cyane bakobwa beza namwe bahungu beza niba koko mushaka kubaho ubuzima bwiza muritonde muritonde kashi umuntu wese yazishaka zikaboneka cyangwa zikanga kuko nta n'uzi tuzibona ribaki aho kugira ngo mbe ubuzima abantu babona ari njye muntu wagafashe ku isi kandi ari njye ubayeho nabi turabazi abagore benshi bararabarira mu ngo turabazi kandi bafite amafaranga tuzi abagabo babuze amahoro babuze umutekano kandi bafite amafaranga tuzi ingo zananiranye neza neza ese okay mufate ingero mu bantu abantu benshi bakora divorce ari abantu babayeho nabi tujye tuvugisha ukuri mubona abantu benshi bakora amadivorce muri Kigali ari abantu b'abakene cyangwa se no mu Rwanda hose ntabwo uvuze ko amafaranga ariyo yatuma udivorsa ariko ndashaka kwereka ko amafaranga nta sekirite yaguha yo kuvuga ngo uba niryo pfundo ryo kubana neza n'uwo mwashakanye cyangwa se ryo kubaho neza ryo kubaho wishimye mukanguke mumenye ibintu by'ingenzi mu buzima iyi si tuzapfa tuyisige kwiba muhoro ushukuye uhangayitse byacitse ushikoreye amafaranga wumva ugomba kuba muri competition n'abandi wumva ugomba kuba uko abandi bantu bashaka babishaka ugomba kwemeza abantu my friend uwikwangiza igihe ku isi iyi si utabaye wowe erega niwe wenyine uyiriho njyewe nta wundi mutamba ni njyewe n'umwana nabyaye ntagashobora kumera nkanjye nk'uko nanjye ntabaye nka mama cyangwa se nka papa dushaka kubwira ngo rero ibyo bintu by'amafaranga mwirirwa mushikore mushakisha hari abantu babifite ariko badasinzira mwitemo neza mushishoze muhitemo ibintu bafitiye akamaro bitihise turakomeza nyine nuko ubuzima turakomeza tujye tubona ingo zose z'Imana na kabiri kubera iki nta fondasiyo bafite bubatse ku musenyi bakurikiye amafaranga kandi amafaranga ntashobora kuguha ibyishimo yonyine ibyo baragushuka amafaranga ibyishimo by'amafaranga aya abiguha iyo asanze uri muri situation n'ubundi nziza unezerewe ubanye neza no muri kumwe ufite amahoro icyo gihe amafaranga rwose abwiye ibyishimo byose ariko amafaranga yasanze ubanye nabi n'umuntu mubana ubwo ndi kuvuga ku ngo amafaranga yasanze nta rukundo ruri muri iyo nzu sibyo amahoro yaratashe kera amaze nk'imyaka itatu atahikoza urukundo rwo rutarageza runabasura ayo mafaranga azaje gusenya ni tibeti rwanda nitwa Juliet Mutamba ngo managiye